Mwiriwe mwese uwo washakuye bafite yanjye nitwa Mapendo Rose nkuko bisanzwe channel yanjye yitwa La Rose Care ndayigushishikariza ukore kuri subscribe kuko ufite ama video menshi cyane yagufasha kandi ukayakunda ukore na share ukore na like hanyuma ukore na comment so ndagushimiye cyane rero wafashe umwanya wawe uri kureba video zanjye urakoze cyane uyu munsi rero ndashaka kukwereka ibintu wakoresha ukanano kukagira mu nda hato n'ibinyama byahangaha bigashira nyine ukagira ukuboko koroshye mbese ukaringanira mu buryo wumva ubishaka mu minsi mike itatu mumaze kubona igisubizo cy'umuti wanjye rero ntagiye kure reka ntangire ashyushye aya ni amazi ashyushye hano hari gikurukuri sinzi nimba mwese mukizi sinzi gikurukuri mu masoko yose kiba gihari gikurukuri ni umunyu w'amabuye ahantu mu isoko hose uhageze ukajya ahantu bagurisha imyunyu biki ukavuga ati ndashaka munyereka ahantu bagurisha gikurukuru uyu munyu ni uw'amabuye ariko ni umuti ukomeye cyane uyu muti urinda kanseri wateka ibiryo ugatereramo nka ba babyeyi bamwe bakunda baba babyaye baba bari kunywa ibikoma ufata gikurukuru ugatereramo yica mikorobe nyinshi kandi ikatuma ibinure iyaza ibinure mu nda ukabyumva iyi gikurukuru ni nziza cyane iyo uyikunze kuyikoresha mu biryo ntabwo ushobora kurwara kanseri ukoresha ino gikurukuri niyo mpamvu nashatse kuyikuzanira ifite umumaro mwinshi cyane ituma n'ibinure byawe ibinure igabanya ibinure cyane mu nda ufite ikibazo cyo kugira mu nda hanini iyi gikurukuri yikunde nta nubwo ushobora kurwara kanseri ukoresha igikurukuri hari nk'abantu bagenda kwa muganga akabwira ati ufite kanseri yo yenda yo mu mara yo mu hehe mu gifu cyangwa hehe iri gikurukuri rero ukomeje ukayirya ukayikoresha mu biryo ukayikoresha mu nk'uko nakubwiye mu by'ukuri gikurukuri ni umuti urenze uko mubitekereza nari kubwiye irinda umuntu kanseri inagukiza kanseri ikiri nshyashya igukiza kanseri ikiri nshya tuvuga urugero ugiye kwa muganga barakubwiye ati tubonye ugiye kurwara warwaye kanseri aha n'aha ugakoresha igikurukuru ukayikunda iragenda ikotsa ya side ya kanseri ikagenda ikayotsa kwe mu buryo ushobora gusubirayo bakakubwira ati nta kanseri urwara ntabwo ushobora kurwara diyabete ukoresha ino gikurukuru rero akamaro k'iyi gikurukuru ni kenshi cyane rero impamvu nyizanye kugira ngo igufashe wowe ukeneye kunanuka ukeneye kugira mu nda hatoya kuko nzi neza ko iyo igeze mu nda iyaza ibinure birimo ikabikamura kandi urumva ifite n'intungamubiri nyinshi ifite byinshi cyane irinda mu mubiri niyo mpamvu nyikuzaniye weho ikunde uyikoreshe uko utetse isombe ushiremo uko utetse ibishyimbo ushiremo inatuma ibishyimbo bishya vuba ituma n'ibiryo byose ugashiramo ugatereramo ukayikunda ni nziza cyane niyo mpamvu rero tugiye kuyikoresha hano ku muti ngiye kubereka kandi uroroshye iyi gikurukuru nta nubwo ihenze hayigura ijana niya senka ntiwayibona kuzamura guhera kuri senka ni kuzamura wayibona ubwo rero ntabwo iyo ibintu biri simple gutya wayi noti udashobora kubikoresha reka rero nkwereke uko bagenza urabibona uko iri kubira iragoye rero kugira ngo ihite igira irangira vuba vuba dore uko nayishizemo iri kugenda irangiraho gake gake nyine wowe urareka kwanza ikabanza ikagira igashongera mu mazi hanyuma
wabibonye kuri kwita itogota uri kubibona ko izamuka gikuru kuri fite imbaraga ukurizamuka gutyo niko igende ikayaza bya binure biri mu nda wabibonye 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 ubanza ukareka bikabanza bigatuza hanyuma ukaza kuza kunywa mu gitondo utararangiza kurya utararya utaragira ikintu ushira mu kanwa yenda wanywe amazi yandi ya mu gitondo ukiva mu buriri ariko nabwo ntagara gupfa kunywa uyanywa ukiva mu buriri utaragira gute utarana brosa hanyuma ukanywa ya amazi ya mu gitondo hanyuma ashira nk'isaha ugakora uyu muti ukanywa warangiza kunywa nyuma y'indi saha ukabona kugira ikindi urye kongera ukabikora nijoro nabwo nijoro warangije kurya ariko hashize amasaha nk'isaha imwe cyangwa isaha n'igice hanyuma ugakora uyu muti nimugoroba nyine urangije kurya nk'isaha ukawunywa ndakubwiza ukuri ko mu nda hawe yera tuvuge nk'abantu barwaye igifu ashaka kuvuga ati ntago bya nabishobora ariko nta nubwo bikarishye cyane ntago nta nubwo bikaze ibintu bisanzwe ubwo rero koresha uyu muti ufite ikibazo cyo kumva urabyushye cyane yaba umugabo yaba umugore uyu muti urabyemerewe kuba wawukoresha ariko umugore utwite hoya umugore wabazwe ugifite ibisebe hoya koresha uyu muti ibyo ngibyo a condition ke udatwite ntugahungabanye umwana mu nda ngo uri gushaka kandi ubuse waba uri kuwunywera iki wakurikira ya video ya video yindi ibiryo umugore utwite agomba kurya akaba ari byo ukurikirana kandi harakana nibagiwe kubabwira ku mugore utwite ni byiza kuba warya urutomati urutomati rutuma inda b'abagore bagira ibibazo bafite inda zivamo inda ntabwo ishobora kuvamo urya urutomati buri munsi urutomati rubisi ukarurya buri munsi rureba urutomati rufite vitamini e rushinzwe imyororokere umubiri w'umuntu ubwo rero urumva iyo ururiye cyane umwana aragenda bya bintu byose bishobora kuza bihungabanya umwana mu nda ngenda igiye kuvamo biki uwiviraho ntabwo ushaka kubaho urya rwa rutomati rwa buri munsi urutomati ni rwiza cyane birenze uko ubitekereza no guhekenya karoti mbisi nayo ni nziza mbese ubyara umwana umeze neza wifata amarejimu utwite nk'ibi ngibi ntukabinywe umugore utwite ntabwo byemerewe ku bantu badatwite adafite ikibazo cyanani cyo kuba yenda yarangije kubyara agifite ibisebe bisezereye ntoya wowe umeze neza uri muri leta nziza umwe waba uri umugabo waba uri umugore uyu ni umuti ugomba kugufasha cyane kandi ntiwibagiwe gutunga igikurukuri ifite umumaro ukomeye cyane mu buzima bwawe kuko urabona ibintu bimaze gutera ni amakanseri ibintu turya akenshi biba byavuye mu nganda ntabwo tukirya ibintu by'umwimerere nk'uko bisanzwe ibintu byose byinshi ni byo mu nganda ibyinshi biva mu mirima aba ari amafumbire rero bibaye byiza wakunda gikurukuri kuko iragenda ikanira bya bintu by'amafumbire ibintu byose bishaka kugutera ingaruka zo kuba warwara amakanseri kandi urabizi niyo ndwara kenshi itwica ari abazungu yarabamaze ari natwe niyo iduhekura ngaho yadutwaye ababyeyi ngaho yadutwaye yishe n'abakiri batoya rero ndakwinginze koresha gikurukuri zanjye igufasha kandi urumva igushira no kuri taye ubuzima bwawe ukumva bumeze neza please bikoreshe inarinda ibintu by'inzoka ngaho akunda abagore banywa ibikoma bonsa iki kuba warwaraga inzoka ushizemo gikurukuru ntabwo urwara inzoka ntabwo urwara inzoka gikurukuri ni nziza cyane ntabwo wayikoresha mu biryo ngo uzisange ngo warwaye inzoka cyangwa iki
ni nziza rero cyane ukoresha uyu muti uwo ushaka kunanuka ubuse mbese aho ushaka inda ya kingana tuvuga urugero amafi inyama ntabwo nzi kubujije ariko hari abantu burya atashaka kumara iminsi ibiri atari inyama inyama igira multiplication ya nani yama proteine ni ukuvuga ngo inyama mafi zigira intungamubiri nyinshi cyane iyo ukunda kuzirya urabyibuha cyane cyane rwose bishoboka ubwo rero ibyo bintu use nk'ubigabanyaho gakeye kuko ukeneye gufitinga mu rugero rwawo rwiza ubu nanjye nkunda inyama nkunda akanyama nkunda mafi ariko iyo niyo mbiriye niyo mbonye ibiro byanjye biri kuzamuka mpita mvuga ati hujya ntabwo ngomba kurenza bino biro ahubwo n'ibi ngibi bigiyeho ndabikuraho nkahita nkoresha bino nkabinywa nkahita nasubira ku kiro ariko mpita mbyumva ko ndi kunanuka mpita mbyumva ko hari ikintu natakaje iyo ngiye ku kiro mpita mbona bya biro byanjye ngibi baho ufite ibiro ugomba kugenderaho utapana kugenda gusa ngo ukaryama ikiro kikakujyaho ukabyuka ukagenda ntabyo uzi wagaruka ukajya wumva uri kumwe na gutya nose uzajya kwikangura kujya muri siporo utakibasha no gutambuka wowe nubona ibiro bitatu bikugiye uvuge ati wayi ibikwere iki bigiye ni iki nakoze ni iki nariye gitumye bino biro bijyaho ni iki nakora kugira ngo bino biro bikureho noneho wowe ubanje kwanzuranitse ugize ibiro bitanu byiyongeye ku byo wari ufite ugize icumi byiyongeye ku byo wari ufite noneho hakwikubitaho 30 ati uzi ko nkabije ngiye gutangira siporo muvandi siporo uzayikora umwaka ushire unduze ubira icyuya weho kureka ugere muri etape naho ubwawe uhumeka usemeka kubera iki kunda ubuzima bwawe ubu feeling n'ubukunda hari abantu babeshye ngo barikunda ariko hari bamwe hari gihe hari iyo ndebye gutya neza mbona hari bimwe umuntu aba yibeshyera ni gute wavuga ngo ukunda ubuzima bwawe ukareka ukangana utya hanyuma wakwikangura naganye gute gute ngo reka nshakishe ngo siporo ngo ntangire njye kumara ishimwe kubera iki wategereje ungane gutyo wowe ni mbonye ibiro bitanu bigiyeho ugati ibiro bitanu wenda nari bizi reka sasa nsubire ku murongo byaba ni byakujya ubushya kukareka ugatangira ugafata tuno tuntu ukagabanya ibiryo byinshi niba ukambeshye ngo kuko nanjye iyo nshaka kubyibuha iyo niranga gutya gato nkakurikiza uburyo apeti imeze nkarya nkavuga ibiryo biraryoshye nijoro nkongera nkarya nkavuga maisha la vie est belle mpita nsanga bagize ibiro byinshi nkasanga ibiro bitanu byagiyeho rero ibiro ngira ibiro mu buryo utapfa kubyemera nshobora kubyo nk'ubu ngubu mpima ibiro 74 n'amagarama gutya ntabwo ushobora kubyemera ubona ndi mutoya ariko iyo nanabyibusheho mpita nkubita muri 80 kandi ugasanga ntangiye kumva mu mazi hari kundya ntangiye kumva ndahagaze mpagaze ku musumari ibiro 85 mpita mbigabanya ako kanya kugira ngo bitaza kundengana bize kuntwara imbaraga nyinshi yo kugira gute yo kubisubiza hasi ubwo rero wowe nawe mbabarira unyumve ntugategereze ibiro bibe byinshi n'ubifite sorry ntabwo ndi kukubureyiminga hari n'igihe umuntu aba bizi cyangwa ugahugira mu bintu runaka cyangwa ukaba utanabizi mama noneho ugasanga wabyibushe hari n'umuntu ugira ikibyibuha paragisida gusa ukaryama ukabyuka ikiro cyagiyeho ukaryama ukabyuka ugasanga wahanganye matubi ukajya uvuga nanjye simbizi kandi usangira n'abandi abandi ntibabyibuhe wowe ugasanga ungana gutya ndabizi pe ndabizi nanjye mfite abana bamukurangira bangana kuriya ariko rero nawe ushyiraho akawe uvuga uti reka nkore regime reka nkore gutya ube sumati kunda umubiri wawe ntabwo uzajya kuwukunda ungana gutya ubona uyu munsi urugenda abandi bari kugusiga kuko bari supe wowe ukajya ureba uwa mbere aratambutse uwa kabiri aratambutse wowe ukajya ureba ndi gusubira inyuma ndi kujya imbere kubera ko nawe ibiro ufite ntibikwemere ugatangira uvuga sasa rero ndarushe ntubizi ntarushe ndarushe reka ntege moto pe ugahita utega moto ubuzima nk'ubwo se kubera iki wowe none se bibaye ngombwa ngo
iyi corona ntiyabaye mu moto bakayahagarika u abantu banini nkavaga mu nzu tuvugisha ukuri yari mu nzu gusa washaka ikintu kagituma ariko bari bashoboye kugenda barakandagiraga nta moto zari zihari ayo mateso twahuye nayo ugakandagira ikirenga kagenda ah nduvuga uti mana yanjye ahangararo ndapfuye noneho ubyibushye cyane we ntabwo yakwibeshye ngo njye mu mwana uratera intambwe zingahe sujya fata rero uno muti we smart wambara uberwe uvuga uti kweri umutura ahangaha kandi nzi neza kuzakora comment ushimira kuko uyu ni umuti mwiza uri special kandi uyu bikora vuba vuba mu minsi itatu bumaze guta ibiro we gusa ubikore mu buryo bwanjye ubikora mu buryo bwawe nubikora mu buryo bwawe uzambereza comment mbi kandi atari ko nakubwiye mu gitondo banza unywa amazi hari abantu batajya bayashobora ariko ariyo amazi avura ibintu byinshi cyane ariyo amazi uyanywa mu gitondo nta nubwo ushobora kurwara igifu ubwiza bw'ariyo amazi ntabwo ushobora kubyumva ngewe buriya sinshobora kubyuka sinywa ariyo amazi kuko mpita numva umutwe hafashe nkumva ndaremereye mu mutwe nkwirirwa nabi iyo mbyutse amazi mpita nyawa ntarasohoka hanze ntaranaburusa narangiza kuyanywa nkahita numva ari kwirukanka mu mitsi gutya akagera epfo nimba nta kazi mfite nkahita mbanza kubanza nkasubira mu buriri nkaryama nkataratse n'iyindi ariya amazi afite intungamubiri afite akamaro kenshi afite indwara nyinshi cyane arinda hanyuma ukayanywa ariko utarasohoka hanze utaragoza hanyuma rero ukabyuka amazi warashize wayaraje muri terimusi iba ufite gaze nawe akaba yahita aterekaho isaha yarageye y'amazi aba yamaze kugira gute ku kujya mu kazi kayo ayivanze n'amaraso buri kimwe cyose ajya akazi kayo aba yagakoze wowe rero ugakora iki ukanywa urwaye igifu nawe agashyiramo akuki gakeya ntacyo bitwaye ugashyiramo ubuki bukeya ukanywa ndakubwiza ukuri ko uyu ni umuti w'umwimerere kandi urinda indwara nyinshi cyane nta ngaruka ufite nakubwiye igikuru kuri irarinda indwara nyinshi cyane nawe utanabyibushe tunga igikuru kuri ni nziza kuko urabona turi gusatira amakanseri kanseri ni ikintu kibi cyane iyo kigufashe ni kibi kiraguhuta ugahita upfa kandi nta muti wa kanseri se profite wakwirinze mbere y'uko bakubwira ngo ni kanseri ukoresha igikuru kuri kigufasha mu buryo bwinshi butandukanye ibibazo byo mu nda ibibyimba ku bagore ntabwo warwara ibibyimba ukoresha igikuru kuri niyo mpamvu ndikwiye gushishikariza kuko ni byinshi cyane nayo yavamo irindi somo kuba nabibabwiraho ibyiza bya gikuru kuri ariko reka profite mbibabwirira aha ngaha kuko iri imbere yanyu koresha gikuru kuri uyitunge mu rugo niyo urwaye ikirungurira ukajya wumva reka ikirungurira kirunguruye kitagihagarara ubwo ni ukuvuga ngo haba habayeho maldigestion ni ukuvuga ngo ibiryo uba wariye biba byakuguye nabi igatangira kuzamura indukwe ubwo rero ni ukuvuga ngo iyo ufashe kano kagikuru kuri wumva imbaraga kagira kagahita kagenda hahandi yarindwe mu gifu kagahita katuzisha byose kagahita kabishyira mu murongo byose igifu kikongera kigasya bushya cya kibazo cyari kirimo cyo kuzamuka ya acide iri kuzamuka ikagutwika ikazamuka nk'ikurungurira ikahita ituza ukumva umeze neza ukumva uratuje cya kirungurira kigahita gishyira ibi nkubwiye uzabikora kuko igihe sinshobora kubura igikuru kuri mu rugo iwanjye ni nziza niyo si ikirungurira kizajya kugufata kibanza kikuteguza turabizi ngiye kuza kugufata mwa urya ibiryo wumva ubyishimiye mu kanya ukumva ikirungurira kirazamutse nose uzajya kugisaba ku munsi uranye utazi ko nawe akigira tunga gikuru kuri ni nziza n'aya mazi mu buryo nakubwiye uko ushobora kugira ngo ushobora gukoramo umuti utuma unanuka ugabanyuka inda witegereze amazi ahore yanywa gifite ubushyuhe kuko na buriya bushyuhe bw'amazi nabwo bufite icyo bufasha n'iyi lemoni nayo iragenda ikagira igatwika ibinure noneho byagera kuri gikuru kuri bikaba ibindi urakoze rero urakagira imana ndumva isomo ryanjye riri bugufashe kandi ukaza gutanga komenti nziza
Merci.